Bono n'amahoro biva ku mana bibane namwe mwese aho muri ngo mugubwe neza muruhuke mwishimire mu mwami Yesu n'umurimo we utangaje turimo duyishurirwa muri iki gihe iki ni gihe cyo kumenya rwose kuko dukizwa no kumenya duhindurwa no kumenya nkuko twicwa no kutamenya tukabohwa no kutamenya iyo tumenye turabohoka turakira effortlessly nta mbaraga dushyizeho ubushize ejo twavugaga iby'ibitambo ndagira ngo nteri intambwe kurushaho kugufasha kusesengura no kubona ibitambo buryo byafungaga ahubwo bigatuma abantu batamenya Imana uku niko tubishurirwa muri iki gitabo cy'Abaheburayo igitabo cyanditswe n'umuntu wari uzi neza iby'isezerano rya kera n'irishya agerageza kubitandukanyiriza Abaheburayo abandikira ngo abumvishe kubera iki bakwiye kureka ibya mbere bakurikira ibya kabiri ariko yagombaga kubisesengura no kubereka ikibazo kirimo ngo bamenye ko ibya nyuma ntaho bihuriye n'ibya mbere nk'uko dukomeje kubihishurirwa ayishura kw'icyo icyatumaga bivaho anabikuraho nuko hari umugambi data yarafite ari nawo wari uw'ingenzi ngo wari yari yiteguriye mu mubiri wa Kristo nta cyarutaga data Imana kutubyara cyangwa guhinduka umuntu ngo yisangize natwe icyo ari cyo cyose ibyo byagombaga rero gutuma ibitambo byose bisa n'ibiciriritse ko abantu batambaga ibitambo nko guhongerera Imana nzabigarukaho ariko muri rusange hano icyo turi kubona nuko umugambi w'Imana utari mu bitambo umugambi w'Imana wari uri muri Kristo Yesu atubwira ku murongo wa 9 ngo ahera akaravuga ati dorenzanwe no gukora ibyo ushaka akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri Imana iri kuvuga ngo ikuyeho ibya mbere ibi bikuyeho ivuga ngo ibi bya mbere sinshaka no kubyumva no kuko birangiza ibya kabiri biratuma birafunga biratwikira ibya kabiri si bya mbere abikuraho gukuraho no gukuraho ibi bintu bivuze ngo yakuyeho the whole system ya mbere yose yarayanze yayikuyeho no bimeze nka bya cyanditswe dufite mu ishusho ya Sara na Hagari Imana ibwira Aburahamu ngo yemere ibyo Sara ari kumubwira ngo senda uwo mugore sonda inshoreke n'umwana wayo kuko umwana w'umuragwa adashobora kuraganwa n'umwana w'inshoreke mbese akuraho ibya mbere so kwirukanwa kwa Hagari n'umwana we byashakaga ngo uyu muhungu Isaka yisanzure mu murage yahawe na se Aburahamu so ni byiza ko ibya mbere bigenda ibi byose byari Imana yashaka gukuraho ibya mbere ngo ishyireho ibya kabiri so the old church the whole system ya y'ibitambo n'ubutambyi n'amategeko byose bizinzwe byakuweho rimwe kuko hari umubiri igitangaza cy'umubiri none Imana ntikene ibyo bintu abantu nibazongera kubikenera ukundi kubera ko data yinjiye muri bo nabo binjiye muri we nibagikeneye mediator nibagikeneye ibibahuza n'Imana kuko nabo baremerwa n'abana nabo bari hamwe na saho data ari niho bari naho bari niho data ari you know iyi union aravuga none iby'ibitambo ibyo bintu byose ntacyo bikimaze nta nicyo bivuze mu byumve ko yanavuze ko kuva kera atari nabyo yashakaga kuko
nasezeranye ndaza kubereka nzabereka minsi iri imbere ikibazo cyajemo nuko byari bimeze. So muri makeya akura ibya mbere ngo azana ibya kabiri akomeza ibya kabiri ashaka ko ibya mbere natwe tubikura ha maso dukomeza ibya kabiri. Ibya kabiri ni umubiri we yiteguriye kandi niwo yashakaga kandi noneho turimo ari wo mubiri wa Kristo. Iki rero kuba hari umubiri wa Kristo ubundi ni ikimenyetso cy'uko ibya mbere byakuweho, keretse umubiri wa Kristo utariho ari ryo torero. Niba itorero ridahari ubwo umubiri wa Kristo nawo uhari, ubwo ibya mbere biracyahari. Ariko niba uvanga ibya mbere n'ibya nyuma, ariko gufata vino ya kera mu mufuka ushaje cyangwa umufuka mushya, vino umufuka vino ya nshya mu mufuka ushaje cyangwa umufuka mushya vino nshya vino nshya mu mufuka ushaje cyangwa umufuka mushya vinishaje, ibyo babyita kuvanga. Ntabwo uvanga ibya mbere n'ibya nyuma, Imana yarabyanze burundu. Natwe nitugomba no kubireba no kubitekereza no kubihakanya akariko kose. Icya mbere nibiva ku Mana, sinayo yabitangije icyo yagambiriye kuva kera n'isi itararemwa kwari umubiri. So navuze ngo niwo yamwiteguriye, sikuraho ibya mbere kugira ngo ikomeze ibya kabiri. Si bikomeye ni ibya kabiri. Iki kirasobanutse. Ku murongo wa 10 aravuga ngo uko gushaka kw'Imana nuko kwatumye twezwa. You see? Noneho bya bindi ibitambo bya claimingaga gutanga, tuvuge niba ibitambo byaravuga ko bitanga kwezwa mu buryo umwe cyangwa se ubundi, aravuga toke ugushaka kw'Imana kwakemuye ibibazo byose, kwatanze igisubizo cyose. Uko gushaka kw'Imana kwatumye twezwa. So niba ibitambo byayo bifite gahunda yo kutweza, bitigeze bitweza nkuko twabibonye haruguru, abezwa ntibigeze bezwa kubera ko byabibutsaga ibyaha. Noneho ukwezwa nyako kubonerwa muri uyu mubiri wa Kristo. Kubera iki? Kuko twimenya nkuko atuzi ko twibona nkuko atubona, kuko duhishurirwa yuko uko ariko turi, duhishurirwa yuko tutakiri abakera turi bashya, tutakira abanyabyaha twaye abakiranutsi muri we. Uku kwimenya uku niko kwezwa mu ntekerezo zacu, dukurwa mu mitekerezo ya mbere ya Adamu n'ibyari n'ibyo byose, twazanywe mu mitekerezo ya nyuma ari we Kristo n'ibyari byo byose. Ngo tubeshejwe n'uko umubiri wa Yesu watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka. Iki kintu ari kuvuga ngo umubiri wa Yesu watambye rimwe kugeza iteka ryose. Reka mbaho urugero. Paulo yatubwiye ko twese turi ingingo zigerirana turi mu mubiri umwe. Now kumbe cyagiye umubiri wa Kristo utambwa twese twari dupfuye, cyagiye hapfa twari dupfuye. Kuko uyu mubiri wa Kristo si umubiri w'umuntu umwe, ni umubiri wacu twese nk'inyokomuntu. Sigiye yavuze ngo tubiheshejwe n'uko umubiri wa Yesu watambye rimwe. Muri make tubiheshejwe n'uko icyo gihe mu mubiri we yivanze natwe akadusanga mu rupfu rwacu, akadusanga mu kujya kure y'Imana, akadusanga mu rwango twangaga Imana, akanga ubugome bwacu, akakira abamwangaga, gatagira amaboko abamwirukanaga. Aho twagaragaje ubugome bw'indashyikirwa biciye muri mu bavandimwe bacu bahagaze bakavuga ngo Yesu abambwe, kwa rigiye uvuga ngo iyo mpaba sinari gutuma abambwa. Who knows, wenda wari kuva wowe uri mu bimbere uri kuvuga abambwe kabisa. Kubera ko igiteke ideoloji yari ihari, intekerezo zari zihari icyo gihe, abayuda bari barangijwe n'inyigisho zari zihari, buriya no kuvuga ngo abambwe babonaga bangamiye ibyo bemeraga n'ibyo bizeraga. So now yuza kuba warangijwe kimwe n'abandi bayuda bose, kimwe nk'uko bimeze muri iki gihe, nawe wari kuvuga ngo abambwe. Ushobora no kuvuga ngo uyu munsi ngiye sinavuga ngo abambwe, ariko urebye uyu munsi uburyo imitekerereze yacu iramya twe kurusha kuramya Kristo, kwemera umurimo we kurusha kwemera umurimo wacu, nicyo kikwereka ngo natwe twavuga tutibambwa kabisa. Ndagira ngo ubone ikintu gikomeye kiri hano. Ngo umubiri we watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka. Nicyo ari kuvuga, aravuga ngo habayeho urupfu rukomatanyo, habayeho gusogongererwa urupfu, habayeho ko igihe yatambwaga urukundo rwa Data rwagaragajwe mu gutambwa, mu gutamba umwana we. Nawe ndagira ngo witondere iki gutamba umwana we, kuko Imana ntago yemera ibitambo by'abantu. So niki bivuze gutamba umwana we? Bishatse kuvuga ngo amuduhaye, you know, Imana iratwihaye muri Kristo, iratwihaye. Muri make nabisobanuye mu byigisho byatambutse, igikenewe cyose gituma
nshungura umuntu igikenewe cyose umubyeyi akeneye gukora kugira ngo umwana wamererwe neza umwana wabeho neza ndagikora. So muri iki gitambo si ukwiyahura cyangwa kwica, ahubwo ni sinye n'ikimenyetso cy'urukundo cy'uko ari kuvuga ngo igisabwa cyose ndagikora. Naho niki bimusabye ngo ace bugufi abe umuntu, ace bugufi ye kuba umuntu gusa, ahubwo yinjire no mu rupfu kimwe natwe twese, ubwo asangire urupfu natwe. Uko kwinjira mu rupfu ni uguca bugufi ku rwego rwo hejuru. Icyo rero kigaragare nk'ikimenyetso cyo kwitanga n'icyo ari kwita igitambo. Hano si igitambo kiri guhabwa Imana, oya, si igitambo kiri guhabwa Imana, ko ni Imana ubwayo iri kudusanga mu rupfu. Nicyo kiri kwitwa igitambo muri sense yuko ni sacrifice, muri sense yuko data ari gukora ibishoboka byose ngo adukize, ari gutanga ibishoboka byose ngo adukuraho turi. Nicyo kitwa sacrifice. Nabivuzeho ngo igitambo nuko umubyeyi yitanga kugira ngo arebe uko umwana we yabaho neza, ibyo binakora byitwa sacrifice. So ni muri uyu mujyo data yakoze igishoboka cyose ngo atugarure twungwe nawe, twiyunge kuri we. So niba bimusaba kuba umuntu araba umuntu, niba bisaba kwapfa ngo adusange mu rupfu rwacu, mu bugome bwacu, mu buhemu bwacu, arinjirayo ngo adukuze ineza n'imbabazi. Iki nicyo kiri kwitwa igitambo, kuko si kumusaraba gusa, n'umuzuko ari kutuzamura, aranatwicarana mu ijuru, turazamukana. Uyu wose uracyari umurimo n'igitambo muri rusange. So igitambo ni umurimo w'urukundo uri kuva mu ndiba z'urukundo rwa data, rwo kutugarura, rwo kutuzana ngo dusangizwe icyo afite. Nicyo kiri kwitwa igitambo muri isansi. Saravuga rero ngo umubiri wa Yesu watambwe rimwe, meaning igihe yapfuye yemeye no gupfa, apfanye natwe, yinjira mu rupfu rwacu, yinjira aho twari turi muri Hades, mu isi y'urupfu. Ariko ibyo byabaye rimwe kubera iki? N'urupfu arushyira iherezo. N'urupfu rupfira mu rupfu rwe, ayica urupfu rwa Adamu, yica na Adamu wa mbere, amukuraho. Niyo mpamvu ari kuvuga ngo rimwe kugeza iteka ryose. Kubera iki? Nta wundi Adamu uzaza, nta n'undi muntu uzaza, niwe muntu wa kabiri na Adamu wa nyuma, nta wundi umuruta, nta n'uzigera umuruta. Kubw'ibyo byabaye rimwe kugeza iteka ryose, n'agahigo yaciye hatari n'undi uzigera agakuraho, ni rimwe kugeza iteka ryose. Kubw'ibyo uwo murimo we nibyo yise ibya kabiri, akuraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Ibya kabiri ni ibihe? N'iby'iteka. Noneho turimo twaheshejwe n'uwo murimo wa Yesu wo gutanga rimwe ngo bibe bihagije iteka ryose. Aho tuvuganira aha, nta kintu data asaba, nta mwenda tumufitiye, nta n'umwenda umufitiye, nta n'icyo akusaba, ahubwo icyo ashaka kumenya n'urwo rukundo yagukunze akagusanga mu mubiri wawe no mu rupfu agapfana nawe, ngo uyu munsi uhumuke ubone uburyo agukunda, wemere urukundo rwe, wimbracing urukundo rwe, wakire urukundo rwe. Ntabwo ari ibyo ari kugusaba ugiye kumukorera, ntabwo ari gusaba ngo witambe nawe, no, ari kubwira ngo akira icyo yagukoreye, akira icyo yaguhaye, akira ikimuvaho, kuko yagikoreye wowe, nta wundi yagikoreye. Saratubwira rero ngo bibe bihagije kugeza iteka. Iki ni igitambo turi kureba, cyemewe n'Imana. Iki Imana yitaga igitambo nicyo yatekereza ku bitambo. Shalom, shalom. Cause we in Jesus' name.